ibiganiro twabateguriye mwabiteguriye nangi uyu munsi arize simpunga nkaba ntari bigenyine hari abatumirwa natumiye kubera ko ingingo tugiye kuganiraho uyu mugoroba ari ingingo ikomereye abanyarwanda kandi ikabiri mu minwa ku rurimi rw'abanyarwanda hirya no hino cyane cyane muri iyi minsi akaba ari nayo mpamvu nyine uyu munsi radio urumuri igiye kuyigarukaho reka Mbanze subuze bagenzi bacu turi kumwe numve ko ibyuma byabo bikora neza numve ko twumvikana neza noneho dutangira ikiganiro cyacu reka mpere mu Bufaransa turi kumwe na James Munyandinda ndagira ngo nguhe ikaze nguhe na kanya udusuhuze bwana James Munyandinda ndizera kumeze neza Ya ndabasuje umuvandimwe Aloyisi Simpunga kandi suje aho turi kumwe nabo bwana Ishimimana Emery na Jean Marie n'abakunzi ba radio urumuri murakoze urakoze kuba turibane nawe uyu mugoroba ukaba washyize ku ruhande ibyo wari wateganije reka duhe ijambo ubwo tukiri mu Bufaransa na Emery Nshimiyimana nawe twumve amakuru ye Emery Nshimiyimana mwiriwe neza muraho murakomeye Aloyisi Simpunga muranyumva turakumva neza ndabashimiye rero kubw'iki kiganiro mwantumiyemo ngo aho imfura zisezeranira ngo niho zihurira ubushize twari kumwe bemeranya ko tuzongera tugahura none turongeye turahuye koko reka noriho mbonereho nshimire n'abandi bari mu kiganiro tubuze kuganira twungurana ibitekerezo Jean Marie Minani na James Munyandinda muraho murakomeye muraho Emery yego murakoze cyane ubwo rero ndagira ngo umaze kubasuhuza ndetse nsubize ijambo Aloyisi kugira ngo akomeze ikiganiro urakoze ni wowe ukoze wowe waje mu kiganiro kugira ngo wongere uduhe ku rumuri rwawe ku bitekerezo byawe reka tujye mu Budage dusuhuze bwana Jean Marie Minani ikaze Guten Tag Okay. Yee ndabasuhuje mwiriwe mukomere cyane bwana Aloyisi urakoze cyane kandi ku mpijambo. Ndasuhuza abavandimwe duhuri hano mu kiganiro bwana James Munyandinda na bwana Emery Nshimiyimana kandi ndasuhuza n'abanyarwanda badukurikiye muri uyu mwanya ndetse n'abazumva iki kiganiro cyacu kandi ngushimira rwose umuganda wawe ukomeje gutanga kugira ngo abanyarwanda babashe gusobanukirwa babashe kubona urumuri rundi rushyashya ari narwo ruzadufasha kubaka cu bundi bushya cyangwa se no gukomereza wenda aho byari bigeze murakoze mwese uko mwaje muri iki kiganiro kuko ingingo tugiye kuganiraho ni ingingo tuzi mufiteho ubumenyi mufiteho inararibonye mufiteho ibitekerezo bishobora kuvana abanyarwanda ahantu bikabageza ahandi no kuvuga ko mushobora kugira icyo mubungura mu byerekeranye n'imitekerereze cyangwa se imyumvire ku biganiro bamaze iminsi baganira ku mbuga nkoranyambaga keretse hari umuntu udafite amaso ubungubu ikoranabuhanga ryarakwiye n'iwacu mu Rwanda mu mirenge mu tugari mu midugudu za smartphone zarahageze ku buryo
nabo bagira icyo babitanga ibitekerezo impaka zimaze iminsi zigibwa ntagiye gutinda ni impaka zerekeranye na genocide yakorewe abahutu bamwe barayemera bakanayemeza abandi bakayihakana bakavuga ko itabayeho abavuga ko itabayeho bafite byinshi bavuga impamvu batanga zirimo ingenzi yuko ngo umuryango w'abibumbye utarayemeza n'urukiko rwayo ngo rugeho noneho bayi babyemeza ngingingo nyamukuru batanga hari n'abandi ariko bajya kure bakavuga bati abahutu barishwe ariko ntabwo ari genocide kuko baticiwe ubwoko bwabo uburyo bavutse nkibaza nti ariko ese kwemera ko bapfuye bagapfa ari benshi ikindi kuvuga ngo ubwoko bwabo abari iki ubundi barapfuye iyo wishe ubwoko cyangwa se igice cy'abantu turaza kubigarukaho umuntu akabyemera ukavuga uti ariko ntibazize ubwoko bwabo ukaba udashobora kugaragaza ikindi bazize ibyo nabyo turabitekerezaho nkaba ngira ngo mbere yuko dutangira kugira ngo hatagira ukeka yuko izo mpaka turi kuvuga zitabayeho nagira ngo mbereke akantu k'iminota itatu kagaragaza ko rwose ibyo mvuga twahereyeho dutegura ingingo ari ibintu by'ukuri ku mbuga nkoranyambaga abategarugori kumbuga nkoranyambaga abategarugori babiri bari mu mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi baravuguruzanya bikomeye ku nyito y'ubwicanyi bwakorewe abahutu umwe na ambasaderi Charlotte Mukankusi wo muri RNC naho uwaraye amuvuguruje ni madame Chantal Mutega wo muri CNRD FRN tubanze twumve icyo ambasaderi Charlotte Mukankusi yari yatangaje hanyuma twumve icyo mugenzi we amuze yanabo najya gusaba genocide yakorewe abahutu ko yemerwa ntabwo arizo nshingano za opozisiyo nyarwanda ndashaka kugira ngo ibingibi bisobanure rwose binumvikane opozisiyo hano twebwe turabopoza turi opozidi kuri ku gatsiko kayoboye u rwanda uyu munsi inshingano za opozisiyo ntabwo ari ugusaba inyito ya genocide yakorewe abahutu nta muntu nanjye wabintuma ibyo ngibyo ntabwo wabintuma uwo ari we wese ntabwo nagenda kuko si yo nshingano mfite cyokora uwantuma muri UN kujya gusobanura ibikorwa by'agatsiko ka kigali kugira ngo kabe kavaho ibyo ngibyo najya kubisobanura muri UN najya kubisobanura mu bihugu bitandukanye ariko njyewe ntabwo mfite inshingano zo gusaba inyito y'ubwicanyi bwakorewe abahutu ko bwitwa genocide iyo si inshingano yanjye mfite muri opozisiyo ahubwo njyewe nanabikangurira n'abandi bantu turi kumwe muri opozisiyo ko ibyo ngibyo bitaturangaza mbikangurira n'abandi yuko tutagomba kurangara turi mu gushaka inyito y'ubwicanyi bwakorewe abahutu nk'umunyarwandakazi wahagurukijwe n'urugamba rw'ukuri ubutabera bwunga n'ubwiyunge nyakuri mu banyarwanda nje kukubwira nti rekeraho gukomeretsa abanyarwanda no kuzika umuryango nyarwanda mu ngarani y'irondakoko inzigo n'ihorahorane umva kandi wemere ko iyo leta ya Kagame FPR Dimai wakoreye yishe ku buryo ndengakamere
abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu abahutu ibihumbi mwiciye ikibeho muri mata igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda na gatanu nabo amaraso yabo yaratukuraga abahutu ibihumbi mwiciye mu buvumo bwa kanama mu kwakira igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda na karindwi n'abari barabyawe n'ababyeyi abahutu ibihumbi amagana n'amagana mwatsembye mu mashyamba ya kongo nabo bari inzirakarengane abahutu ibihumbi amagana mwinshi hirya no hino mu gihugu muri operasiyo tunguza wa jinga nabo bari abantu kandi nabo ntibavaga amazi bavaga amaraso murabyumvise ni akantu gusa navanyemo kugira ngo nerekane ko izo mpaka ziriho ariko ntabwo zigumye hagati y'aba badamu bombi ziri hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ziri hirya no hino mu biganiro hagati y'abanyarwanda nkamwe rero twatumiye kugira ngo mugire ibitekerezo byimbitse kuri iyi myitwarire y'abanyarwanda ndagira ngo mbahe ijambo mutwumvishe niba izi mpaka zikwiye niba izi mpaka zifite agaciro niba se izi mpaka zigomba kugira ahandi zigirwa ibyo mwebwe twabatumiye tuzi ko mufite ibitekerezo muri butugezeho nabasaba kugira gusa ngo kugira mu kiganiro kigende neza kandi duhana amagambo ku buryo bungana tugerageze kujya duhina ibitekerezo turase ku ntego kuko ibingibi nzi ko bijyana umuntu kure iyo umuntu agiye kuvuga ku ngingo nk'iyingiyi hari igihe ishobora kumujyana mu mateka ya kure ya kera cyangwa se ingingo ikaba yamujyana mu bitahuriye mu bitayizamura ndagira rwose ngo ikiganiro cyacu tugerageze gutangamo ibitekerezo bifite intera mu mihanda muri za rezo sosiyo bashobora kuvuga ibyo bashatse byose ariko hano kuri radiyo urumuri ni umuco ni intego ijyanye n'umurongo wa radiyo urumuri n'ikigero irimo cyo gutanga ibitekerezo bifite icyo bizanira abanyarwanda ibitekerezo bifite icyo byunguye igihugu n'inyungu rusange ibitekerezo bitari ibyo kwireba no kwikunda no gushaka inyungu zidafitiye abanyarwanda akamaro icyo gihe ntacyo twaba twaje kubabwira ntacyo tuba twaje kubamarira murakoze rero ndetse dutangira nagira ngo mbabaze kuko tugiye kuvuga kuri ibyo bya za jenoside y'abahutu iteranya abanyarwanda guteranya ndashaka kuvuga ituma bajya impaka jenoside y'abahutu bamwe bati ntabwo yabaye nguruni ntabwo yayemeje n'urukiko rwayo rwa runi niyo ushaka kuvuga ngo ntabwo rwayemeje ahangaha dutangira nagira ngo mpere kuri James Munyandinda mubaze nti ese ikintu kibaho ari uko cyamaze kwemerwa cyangwa cyemerwa ari uko cyabayeho aha ndashaka kuvuga nti ese jenoside yakorewe abahutu yakwemerwa mbere y'uko yabayeho cyangwa yabayeho noneho ahubwo ikazemezwa ikintu
cyabayeho kiba cyarabayeho uyu mwana yavutse abagaragara abarira inzara iriho genocide yakorewe abahutu bwana James Munyandinda aba batanga impamvu yuko ngo impamvu itariho ngo nuko Roni itarayemeza ngo yishyire mu rukiko yemeze ese umva iyi impamvu ifite ishingiro cyangwa nta shingiro ifite mpamo umunota umwe gusa nze nsubize iki kibazo please umunota umwe yego nta kibazo reka turebe niba Jean Marie Minani yiteguye twumve ibitekerezo yabafite kuri ingingo urakoze bwana Aloyzi ku kibazo warubajije umuvandimwe James Munyandinda mu gihe atari yakisobanura neza tekerezaho niba bitabagize nafata ijambo ryanjye kuko hari byari bimvangiye gake ariko ntacyo ndaharu areka nkakomeza ntacyo arifata araza kuri gusubiza okay kandi se ikintu kibaho ari uko kimaze kwemerwa cyangwa se kibaho kubera ko cyabayeho ari facts iki mbega urumva nawe igisubizo na kiroroshye cyane n'umwana muto cyane yagisubiza ikintu iyo kiriho hari ibintu bitu biratandukanye hari ibintu ufata ukavuga uti iki kintu ni materiyeri ki gifite uburyo gikozemo hakabaho n'ibindi bintu biri abstract donc magambo ari ibikorwa ari tike ari iki byo ni ibintu ushobora kuvuga uti ni ibitekerezo bifatika hari ukuntu umurongo wawe ubwicanye akagira inyuguti tutumva wareba wifi niba ku buryo iba strong cyangwa se niba ushobora gucomeka cable kugira ngo internet ibe stable Jean Marie Minani kuko hari inyuguti zimwe ziri kugenda zicika ngira ngo nicyo kibazo cyabiteye ntabwo okay murakoze kongera kunsubiza mvuga nti hari ibintu bitandukanye hari ibintu materiyeri hakaba n'ibintu donc kugira ngo ikintu kibeho nuko kiba cyabanje ku exist donc materiellement cya bw'ibitekerezo donc nuko uvuga ngo rero genocide ari yumva cyangwa hari ikibazo cya connection kirahari nimwe nakubwiraga mu kanya ko hari inyuguti zigenda zicika ugasanga okay. Umuvandimwe Munyandinda n'abafashe ikibazo gihari dusubire kuri James Munyandinda urebe ukuntu watunganya umurongo wawe bwana Jean Marie Minani James Munyandinda sinzi niba ikibazo ndi bugisubiremo cyangwa wacyumvise nta kibazo numva nacyumvise nshobora gukomerezaho Jean Marie Minani abagejeje ikintu cya mbere nta kintu nawe nabivuga ngo ikintu kuvuga ngo nta hantu acumba umwotsi hatabanje gucana umuriro no kuvuga ngo ntabwo ushobora kubyuka mu gitondo ngo sinzi ukuntu okay icyo nshaka kuvuga hano ni uko hano hanze ku platform cyangwa se ku meza y'abanyarwanda ari ikibazo cya Hutu genocide urabibona kiravugwa n'abantu benshi kirashwanyaguza abantu benshi ni ikibazo kiri sensitive kiravugwa igihe abantu bafite ibikomere ni ikintu gikomeye nuvuga ntabwo kirimo kuvugwa mu gihe cy'ibirori nuvuga ngo wenda turi muri turimo kubyina turi mu gihe cy'akababaro urabibona turavuga ibibazo turavuga ikibazo cyatumye abantu benshi bagihomeye kuba bafite ibikomere ku mitima yabo muri sosiyete nyarwanda ni ibintu tutavuga yuko ari ibintu biri imaginable ntabwo ari ibintu wicara ngo ufore cyangwa se ngo urote urabibona
ibintu bimaze igihe bivugwa baba n'abantu bahoze wenda mu ngabo z'inkotanyi mu ngabo za za ex-FAR mu ngabo za n'abahoze mu nterahamwe n'abahoze mu leta ya MRND bano batandukanye bajya bikomozaho za raporo ibyo byose biraho urabibona ariko murabizi muzi contribution y'abantu benshi ndibaza yuko nanjye ndi umwe mu bantu bagiye batanga bitandukanye ubwicanyi bwagiye buba ibiki bitandukanye bigana bitandukanye ibyo byose twagiye tubivuga so ikintu gikomeye abantu bagomba kumenya muri situation turimo nibaza ko icya mbere ari ukureka abantu bakavuga ko abantu bafite ku mutima si gitangaza nakugoreje ikiganiro nari nkoranye na Charles Kambanda ejo nakikoranye nangira ngo ejo yes ni ukuvuga ngo dufite abantu mu by'ukuri batari bumva ikibazo cya yuko abahutu bakoreye genocide ahubwo wenda bumva ko habayeho tutsi genocide urabyumva aribyo ngiye nkunda kuvuga ni twagize Rwanda genocide iyo ni nayo principle nge nemera by the way urabyumva nge niyo nemera n'ubushize nayo babwiye simunga njyewe nemera Rwanda genocide nemera yuko abatutsi bishwe bazira ubwoko bwabo the same thing ni nako byagenze no ku bahutu so iyo umuntu agurutse akavuga ngo cyangwa umuntu sawe akavuga ngo habaye hutu genocide jewe ntago mba nkeneye ko abinkomvisinga ibyo ngibyo nkeneye ko abinyumvisha kuko already iyo mvuga ngo habaye Rwanda genocide nuko manzi icyo mvuga urabyumva so mu context rero yaka ga clip ukishijeho k'ababyeyi bacu bombi bari muri opposition jewe nuko mbivuga abantu wenda bakabyumva ukundi ariko dukeneye ikintu cyitwa tolerance urabyumva hari n'abantu bakubwira ngo no ngo genocide y'abahutu ngo ni yacu twebwe abahutu ngo ntabwo abatutsi bareba ngo mubireke tuzabyikorera urabyumva ntabwo ari byo nemeranya n'uwo ari we wese utekereza atyo iyi genocide yakomerekeje sosiyete yanjye sosiyete nyarwanda yakomerekeje abahutu yakomerekeje abatutsi yakomerekeje abatwa twese dufite ibikomere byayo so si gitangaza rero nka miliyoni 13 z'abanyarwanda abantu baba tutsi abahutu batumva yuko batari convinced muri iyo context muri ubwo buryo urabibona ariko ibigomba kubuza abantu bemera iyo mvugo ya hutu genocide iyo nyito yuko by promote kuko bafite impamvu kankwereke simunga iyo mvuga Rwanda genocide nuko iki kintu cyabanje no kwemezwa na leta y'u Rwanda mbere yuko habo Kagame bihindura akabita tutsi genocide byabanje kwitwa okay mu kinyarwanda bagitaga itsemba bwoko n'itsembatsemba ariko genema Rwanda genocide kuko ni nayo mvuga igaragaza ko ari genocide yakorewe abanyarwanda kurusha itsemba bwoko n'itsembatsemba by the way urabibona so icyo nje nshaka kuvugana ni iki ndashaka kuvuga yuko abanyarwanda bafite uburenganzira nk'abantu bafite ibikomere mu gihe cyose hatari haba icyo nakwita national dialogue nuvuga ibiganiro ku rwego rw'igihugu ku kibazo cy'amateka yacu muri 1994 mu gihe kitaraba jyewe umuntu izina ryose waho ubwicanyi bwagukoreye nk'umunyarwanda ni wowe uzi uburemere bw'ibikomere ufite ku mutima nta muntu icyo gihe nshobora gukora ku munyarwanda wese wambwiye ati jyewe ubwicanyi bwanjye nabwita gutya namubwira nti mpore nabwira nti mpore nta kindi ikindi ni uko mu by'ukuri tugomba guharanira no kugira ngo dushake uko hazabaho dialogue iki ni ikintu tugomba no gusaba kurusha ibindi byose kuko turi hano bane dushobora kuvuga buri muntu akababaro kakavuga mu buryo bwe urabibona ariko mu gihe cyose tutari twicara nk'igihugu kugira ngo turebere hamwe amateka yacu tuyabwizanyeho ukuri dushake inyito y'ibyabaye iwacu dushingiye kuri temoignage z'abantu batandukanye b'abanyagihugu twese byagizeho ingaruka n'ababigizemo uruhare urabibona
ariko umbabare mu rwego gato bwana James Munyandinda national dialogue ni ngubwa ibyo rwose nta munyarwanda numva utabyifuza tukaganira kuri ubu bwicanyi bwadukorewe nk'abanyarwanda ariko se genocide yakorewe abatutsi yo koloni yayemeje ikabara nubwo rukiko rwayo rukaba rwarabyemeje tukaba tutarayiganiraho nk'abanyarwanda ibyo ubivugaho iki ibye ahubwo se maze iminsi mbivugaho iki kuko se ubwa mbere ngiye kubivuga ni ukuvuga ngo kuri radiyo kugira ngo abanyarwanda rwose babisobanukirwe bwa nyuma ibyo birangire yes ndabivuga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere na genocide yakorewe abatutsi ubwayo yemejwe na Kagame na FPL na Ibuka bakoresha imbaraga z'uko bafite ubutegetsi bakora lobbying bakoze lobbying kugira ngo ONU yemeze na ONU yemejwe na Assembly General Assembly ntabwo yigeze yemezwa na Security Council kaya kanama gato gafata ibyemezo niyo mpamvu n'ejo bundi Ubwongereza na Amerika batangaje ko ibyabaye mu Rwanda iyo nyito batayemera kuko excludinga yigizayo nuvuga ngo ituzuye kuko bo bemera ko habaye genocide yakorewe abanyarwanda genocide yaguyemo abahutu n'abatutsi urabibona so ni ukuvuga ngo niyo abatutsi mu by'ukuri yemejwe ku buryo bw'agatuza ka Kagame na FPL na Ibuka urabibona ariko nk'uko bivuze nta participation y'abayikorewe nta ruhare rw'abayikorewe mu kugira ngo ijye kwemezwa abayikorewe ni bande n'abanyarwanda iyo dialogue kugira ngo ibeho nuko hagomba kuba gusasa inzobe ngo gusasa inzobe ntawe Kagame yabyemera na FP babyemera batese nawe ari wowe uri Kagame se wabyemera uzi yuko na kugira ngo ibe warashindege yabyarimana urabyumva so icyo dushyire ku ruhande ikintu rero nge navuga icyo abantu bari hano hanze kuko bari hanze no bafite ijambo kwa sababu mu gihugu bo ntabwo bavuga urumva cyahutu genocide igihe nibaza yuko abantu bakwiye kukivuga uko bacyumva kandi bamenye yuko iyo ugiye kwa muganga ntabwo ari uza kukureba ngo amenye ko urwaye ni wowe wijyanayo ni uvuga ni wowe umenye uburwayi bwawe ni wowe umenye ikibazo ufite urabyumva so ni wowe ugomba gutaka kugira ngo ubumve aho ubabara urabyumva so icyo nshaka kuvuga hano ni uko jyewe nta kibazo mfite rwose abantu bakomeze bavuge akabaro bafite bavuge iyo Hutu genocide urabyumva cyangwa se leta yemere iti habaye Rwanda genocide jyewe mugihe bemeje ko habaye Rwanda genocide nubwo nta ntuziraba nta dialogue nationale iraba navuga nta kibazo kabisa ibindi baza biganiraho Abanyamerika n'Abongereza nabo niko bavuga kimwe nawe bwana Jenny nako mbyemera kandi nabo ntabwo bapfuye kubivuga bumvise ibyo twese twagiye tuvuga n'abandi bose urabyumva babishingiraho so ibyo jye nashaka kuvuga nuko mu by'ukuri ni uburenganzira bw'abahutu n'abatutsi Jenny uko babyita ngo ni genocide ngo we ahutu ngo ni yacu twebwe no n'abatutsi bumva ko bayishyigikira bakomeze bajye mbere bayivuge bagaragaza bakababara urabyumva nuko mbyumva reka tubaze Jean Marie Minani twumve niba n'ibyuma bye byatunganye niba hari icyo yakunganiraho hanyuma Jean Marie Minani numara kugira icyo ubivugaho ugire n'icyo uvuga ku bantu bayihakana ese bafite uburenganzira bwo kuyihakana ese iyo bahakanye genocide yakorewe abahutu ntibaba bayipfobeje niba hari amategeko ahana abapfobya cyangwa abahakana genocide yakorewe abatutsi aho ayo mategeko ntibazangeraho abapfobya cyangwa n'abahakana genocide y'abahutu kuko nayo nk'uko kugeza ubu mu kiganiro bimaze kugaragara nayo yabayeho kubabyemera bwana Jean Marie Minani
Murakoze nanone muvandimwe Aloyzi kandi ndashimira muvandimwe James Munyandinda ku bitekerezo byiza atanze cyane cyane ndahera ku cyo avuze kitwa atanga urugero kuri Jenoside yakorewe Abatutsi avuga ko kugira ngo yemerwe habayemo n'imbaraga z'ubutegetsi bariya nyine leta ya FPR ijya ikoresha imbaraga yari ifite bajya kubyemeza muri Loni kubera ko nyine bari bafite igihugu. Ubwo rero ntibanze kuri za teori nayo nahereyeho zo kuvuga niba ikintu cyabaye ari materiel cyangwa ikimurambo bariya kuko ikibazo ko wari wakibajije n'undi cyajyanaga muri teori cyane. Nkunze umuvandimwe James ko yahise arasa ku ngingo cyane cyane ku bimaze iminsi bivugwa muri social media. Kubwanjye rero aho nahera nuko nabwira abanyarwanda bose ko njyewe nemera ko habaye genocide ebyiri mu Rwanda kandi nkazitandukanya kubera ko abazikoze abazikorewe bazikorewe mu bihe bitandukanye bazikorerwa n'ahantu hatandukanye kandi na za responsabilité ziratandukanye mu bakoze ibyo byaha. Bo ibi nka wenda tuka iki kibazo cya genocide yakorewe Abatutsi cyo wenda ntituri bukibandeho kuko uyu munsi atari cyo watubajije ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko ntayihakana ko nta nayipfobya wemera ko genocide wavuze ko uyemera nemera mpagaze ku maguru yombi ko Abatutsi bari mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'1994 bakorewe ubwicanyi bwarundaga buganisha ku Mututsi kuri Mututsi ubwicanyi hakaba ari n'abahutu babugendeyemo swat babitiranyije ko ari Abatutsi kubera kureba ku masura cyangwa se babajije ko bashatse gukiza Abatutsi kubahisha abo hari babigendeyemo gutyo akaba ari nayo mpamvu nkeka ko leta y'ubumwe ya mbere yababize itsembabwoko n'itsembatsemba. Itsembabwoko bishatse kuvuga iki? Itsembabwoko Batutsi n'itsembatsemba bivuga masakre no kuvuga donc ibyahitanye abahutu bari mu gihugu. Ariko ntabwo mpamya ko iryo tsembatsemba ryashaka kuvuga abahutu wenda FPR ishe. Nkeka ko bashaka kuvuga abahutu interahamwe zishe zibaziza ko bahisha Abatutsi cyangwa se barwana ku Batutsi kugira ngo babakize. Donc genocide yakorewe Abatutsi njyewe nemera ko yabayeho kuko yujuje n'ibyangombwa byose byo kugira ngo ibeho uretse wenda ikimenyetso kimwe urukiko rwarusha rutabashije kuverifya neza kugeza uyu munsi wa none kijyanye n'itegurwa birashoboka ko yateguwe ariko abayiteguye bakaba batari bagaragazwa neza. Donc urukiko rwarusha twari twitezeho ubutabera twese ntabwo rwigize rugaragaza iyo ngingo ariko ku bijyanye na intention kwa hari intention yo gutsembatsemba abantu babaziza ubwoko bwabo ibyo byaragaragajwe kuba abicwaga bari mu itsinda rimwe bafite icyo bahuriyeho ibyo nabyo byaragaragajwe kuba kandi harishwe n'umubare munini donc ibyo bita les actes de génocide zageze ahantu hatandukanye ibyo nabyo byaragaragajwe. Kuri njyewe numva iyo nta discussion abantu bakakomeje wenda discussion ntabwo byabuza abantu gutanga ibitekerezo byabo ariko le fait yuko génocide ari cyampuzamahanga kuko ibyaha turimo kuganiraho ni ibyaha bwoko ki. Ibyaha turimo kuganiraho ni ibyaha bihanwa n'amategeko mpuzamahanga ni ukuvuga ni ibyaha birenga igihugu imbibi z'igihugu bigafata imbibi z'ibihugu byose n'ibihugu mpuzamahanga ku buryo igihugu icyo ari cyo cyose cyumva ko gishyigikiye uburenganzira bw'ikiremwamuntu kigomba gifite inshingano zo guhana ibi byaha nk'uko byemejwe n'amasezerano y'i Geneve yo mu 1948. Ubwo nari tuza kuza kubona umwanya turaza kuza gucishamo amaso turebe icyo bita inyito ya genocide ni iki niba koko ibyakorewe Abahutu bikwiye kwitwa genocide. Ku bwanjye ikindi gitekerezo nshima ku muvandimwe Munyandinda ni uko avuga ati abantu bareka abantu bavuge ubuhamya bwabo. Ikibazo cyabaye kuri social media ari nacyo wanatubajije cyane cyane tuje kuganira utwereka bari ababyeyi bombi ambasaderi Charlotte Mukankosi wa RNC ndetse n'umuvandimwe Chantal Mutega wa CNLD FNL washakaga kugira ngo ese tuvuge kuri ziriya mpaka bagize. Umwe ku ruhande rumwe aravuga ati njyewe ntabwo nshinzwe kujya kwemeza
genocide yakorewe abahutu ati ntabwo ari zo nshingano zanjye ahangaha atari ko umpaye inshingano zo kujya gusobanura muri UN ukuntu kari agatsiko gashobora kuvaho nagena nkabisobanura icyo nacyo ni ikintu kiza niba ari mu rugambo rwo kurwanya kari agatsiko kandi kakavaho noneho wenda abantu bakabona space yo kuba baganiraho n'iki kibazo kuko ngarutse hejuru navuze ko kugira ngo na genocide yemerwe neza haba hari imbaraga zigize nuko ngo twibwe turi hanze dushobora kuyemeza ariko bikazahera wenda muri twibwe ntizegire isi yose yemera ngo wenda aba victime n'abayirokotse babashe guhabwa ubutabera cyangwa se bahabwe n'ikindi kintu cyabunganira muri ubwo buzima bubi basigiwe n'ingaruka za genocide bakorewe kubwanjye rero njyewe ndi n'umurokoke wayo ariko ndashaka gusobanura ahangaha ko kuba ndi umurokoke wa genocide yakorewe abahutu kuko ari nako mbyemera ntabwo bimbuza kumva n'akababaro k'abandi kubwanjye numva kumva akababaro k'abandi bababaye nkanjye ari nabyo byamfasha kugira ngo tuzagire ubwiyunge yaba nabonaga n'abandi bumva akababaro kanjye n'akabandi duhuje ako ka iyo nzira ndende twanyuzemo nabo bakakumva noneho icyo gihe ntuhazaza n'ubwiyunge n'ukuri no kuvugisha ukuri ariko rero reka ngaruke none ku kintu ku mpaka zimaze iminsi zivugwa ntabwo ndi bujye mu kuvuga ngo uyu ngo yaravugisha ukuri cyangwa se uyu ngo ntavugisha ukuri c'est vrai que muri izi mvugo z'abategarugori bombi nubaha rwose kuko bose ni abamama bashobora kuba wenda bananduta no mu myaka niki bamwe bashobora kuba bashiki banjye abandi bashobora kuba ba mama nge numva buri wese afite emotion cyane cyane afite n'igishyika icyo nakita igishyika cy'ibibazo byagwiriye abanyarwanda kuba umwe ataratera intambwe nayo kuvuga ati njyewe ese ubundi arajya kuyemeza afite izihe imbaraga za leta nge nicyo kintu nabaza kubaza ese ambasaderi Charlotte ubundi yayemeza abandi yajya kuyibwira abandi kugira ngo bayemeze bayemeza muhe context noneho se umuvandimwe mutega we aramutse avuze ati ngenda yemeriyo genocide kuba yemera atayihakana biratuma wenda zanze uzishinzwe kuyemeza ziyemeza ahangaha bikanangira no ku kibazo ngo ni bandi bashinzwe kwemeza genocide ese ni twebwe ubwacu dukwiye kubanza tukayemeza noneho abandi bakazayemeza nyuma igisubizo ni yego dufite mu ruhare kuko mbere na mbere abarokotse bino bintu nge ndibuka ntangira kuvuga kuri ibi bintu rwose mbifite na za reference muri za 2012-2013 abantu ntibanabyumvaga pe ndibuka ko ndi mu bantu batangiye kuvuga iryo jambo ndabwira nti nyamara mwibuke ko nge nkurikije ibintu byatubayeho muri Congo cyane cyane mbona ari ibintu bya genocide byujuje ibyangombwa kubera iki kubera ko byakozwe n'abantu bafite guverinoma bafite ubutegetsi bafite igisirikare bambuka imipaka y'ikindi gihugu baraza basanga abantu b'abasivile abakecuru n'abana abagore n'abasirikare bari mu nkambi ariko bari barahindutse nk'abasivile kuko abenshi intwaro zabo bari barazitanze nuko baraza bararasa inkambi barazisenya wanyihanganira gato bwana Minandi ni byiza ko duha ubwo buhamya ariko urabuvuga nyine nk'umuntu wabubayemo yego ariko ahangaha ndagira ngo nibutse ko hari les experts ni ukuvuga impuguke z'umuryango w'abibumbye zijya gukora nketi kugira ngo mu bihugu byakorezwe mu bwicanyi kugira ngo zirebe niba ubwo bwicanyi bwujuje ibyangombwa byo kwitwa genocide wari genocide cyangwa izo mpuguke rero zakoze enquete hariya muri Congo aho watangiraga ubuhamya biranditse umukara ku mweru yuko ubwo bwicanyi bwujuje ibyangombwa byose bya genocide ku gisigaye ari ukubishyiraho umukono ibyo rero ndumva ushaze ntiwanabijyamo cyane rwose ni ngombwa kubyibutsa unyihanganire muvandimwe ni wowe uyoboye ikiganiro hari ijambo ye nawe mvuga icyo mbitekerezaho ni ngombwa kubyibutsa nawe ngiye no kubigeraho UN mapping report yarakozwe ivuga ko habayeho les actes de genocide
ndetse ivuga na nababikoze ivuga ingabo za AFDL no kuvuga ingabo zari za Kabila APR n'ingabo za zifashijwe n'ingabo za APR nazo zambutse umupaka zijya muri Kongo donc ikintu cyo muri Kongo cyo vraiment bashatse ntihakagire n'uki diskita kuko abo bantu badafite aho babogamiye bakoze raporo twebwe aba victime nta ngufu twari dufite zo kujya kuba twakorompa abo bantu kugira ngo badukore raporo ngo bavuge ko hakozwe genocide ikindi wenda ikintu nje nshaka kuvuga wenda utarahundi ijambo nuko hagomba kwirinda wenda rimwe na rimwe namaranga mutima mu bintu tuvuga ngenda saba aba rescapi bose ku mpande zombi ari abarokotse ibyo mu Rwanda abe n'abarokotse ibyo muri Kongo abarokotse ibyo batutsi n'ibyo abahutu kutatima na namaranga mutima ya politike kuko nitubivanga namaranga mutima ya politike bizaba bibi cyane ahubwo na bya bindi byakemejwe agatsiko k'ikigali kazabiprofitiro kavuge bati atariko bandi barimo baranavuga n'ubuhamya butaribwo niba abantu batangiye kuvuga bati mu itsinda twari turimo harimo n'abasirikare kandi koko wenda hakagira nk'abantu bagaragaza amafoto arimo abasirikare hagati mu baturage abo basirikare bambaye simo kwafite n'imbunda bari mu baturage bo bazajustifiye bati abo bantu twebwe twari turimo turwana n'abasirikare murebe namwe bari n'abasirikare niba abantu tuvuge harabaye nk'intambara tuvuge wenda utanga nk'urugero nk'intambara bacengeze sinshatse kuvuga ko ibintu byabaye mu bacengezi mbihakanye cyangwa abo baturage batishwe ariko niyo bavuga bati leta ishatse kwijustifiye kuri icyo kintu ikavuga ati twebwe muri bari abantu baturwanyaga abantu batwikaga amamodoka buri munsi abantu bari bafite imbunda yari intambara nyine yari revolution armée n'abaturage bayirimo abaturage bicanwa n'abasirikare n'abaturage icyo gihe nabo bari bahindutse abasirikare twiha urwaho ngo tuvangavanga ibintu duhe n'urwaho leta y'u Rwanda kugira ngo nibyakagombye kwemezwa hato nejo bundi iyo roni kuko roni itabyemeye nizo za community international nizo zifite uburenganzira ntimubyibagirwe nizo zifite uburenganzira kubyemeza officiel mu twe dushobora kubyemeza mu mitima yacu tukabyemeza nka societe civile n'imiryango ya politique yego ibyo uvuga ngo guha urwaho leta y'u Rwanda kuvangavanga ibintu ntabwo turi kubyumva neza icyo ndeka nkisobanureho neza ndabwira abarescape abino bintu uwumva wese warokotse ibino bintu mu kubitanga uko byakabaye tukirinda kuko ibituvugira kuri izi za social media abahistorie barabirikodinga barabikurikira abanyapolitike byose biri recorded ni ikintu cyose cyanyuze kuri internet kiri recorded ubuhamya bwose dutanga bazagenda busubiramo bareba noneho nibasanga kuko iyo ubuhamya butanze nyirugashyiramo ibinyoma ubwo ubuhamya bwabwapfuye nibyo wavugaga ntabwo yabigifite agaciro iyo ubivuga ukabushyiramo amaranga mutima ya politike hari intwaro ya politike ushaka kubikoreshamo icyo gihe biba byapfuye nge niyo mpamvu numvaga nifuza ko nazasaba abanyapolitike abitwa abanyapolitike batari abarescape batari muri iki kibazo kubivamo bakarikira iki kibazo abarescape ubwabo bakaba aribo bakivugira bagashyiraho za organisation zabo bakaba babyivugira abanyapolitike tukazagira umunsi uzabasaba twabwira tuti noneho nimudushyireho polisi runaka kuko abanyapolitiki bashinzwe gukora polisi nuko ibintu tukabirekera abarescape ubwabo bakaba babyiyoruganiza kuko abantu nibatangira kubikoresha bashaka kugizayo abandi muri politike abandi bashaka kugizayo abandi bashaka gusenya ibyo abandi basenye bahereye ku bintu ibi n'ibi bizatera ikibazo nge numva ariyo intervention naba nkoze pour le moment noneho tukaha n'abandi bavanye mu ijambo twaza dusangira mbabarire mbere yo guha ishimana emeri jambo kuko ne warukurikiyeho agiye nshimire Jean Marie Vianney avuze ikintu gikomeye cyane ikibazo cyahagurutse kitwa Hutu genocide ntabwo gikwiye gufatwa nk'ikibazo cya politike ni ikibazo gifite ibikomere urabibona gifite abahutu bafite ibikomere ku mitima cyakomekeje abantu benshi urabibona nkuko abivuga kikwiye kuba ari ikibazo kitagomba kuba politicize kuko gishyizwe kibaye politicize ndibaza ko abantu babona yuko umuntu wese wajya kubivuga agaragaza ko abivuga mu nyungu za politike nta gaciro bizahabwa urabibona ntako
ni nayo mpamvu na Kigali yaba yagombye gushinga icyo yisenga umuryango wabacitse ku icumu urabyumva kugyanga bariwo ishyira imbere iyo iukorera inyuma urabyumva iukorero lobby so urumva idea ya jama irakomeye cyane so nacyo kibazo wazanye cya babategarugori babiri urabibona nuvuga ngo wumvise ibyo bavugana urahita wumva icyo Jamari avuga nicyo nenda kuvuga urakoze cyane bwana James Munyandinda kuzamura nanone igisobanuro igiha gaciro ibyo Jamari Minani yavugaga nibyo koko baravuga ngo ribaruwa riraye abanyapolitiki iyo bagiye mu kibazo cy'akababaro k'umunyarwanda bo ntabwo babagiye kukamuhozaho kumuhoza kumufata mu mugongo akenshi abagiye kugakoresha kugira ngo bagere ku nyungu zabo ntabwo ibireba genocide yakorewe abahutu gusa ahubwo na genocide yakorewe abatutsi nayo birayireba kuko iyo urebye leta y'u Rwanda reba umubano w'u Rwanda n'u Faransa ureba ukuntu ari iyo genocide yakorewe abatutsi igenga uwo mubano bitwaza iyo genocide kugira ngo umubano ukunde cyangwa ntukunde bibintu byoroshye umunsi umubano wabo ni nta makemwa kandi ejo hirya ejo wari wari mubi cyane injangwe n'imbeba badacana uwaka ibyo rero ni urugero rworoshye ni ibintu bigaragarira buri wese yuko gukoresha akababaro ku ruhande rumwe cyangwa ku rundi mu nyungu za politiki ari ibintu biganisha habi ndetse bipfobya akababaro k'abo bantu bikaba binababaje reka duhe ijambo Emery Nshimiyimana nawe twamuryamiye bwana Emery Nshimiyimana wumvise ibyo bagenzi bawe bavuga kubyerekeranye n'imiterere ya za genocide zakozwe mu Rwanda abantu wumva bazihakana bagerageza kuzipfobya bari cyane cyane bari muri opposition bagombye kureba mu cyerekezo kimwe nzi ko umuryango wanyu nawe uri muri RBB Rwanda Bridge Builders umva icyo kintu cyagombye kugira umwanya muri icyo gikorwa cya Rwanda Bridge Builders ese ntibashyira impaka aho zitagomba kujya bo urakoze Aloyzi Simunga kumpa ijambo na urabivugiye ko musa n'abaryamiye yakomeje gutegereza kugira ngo ngire icyo mvuga ariko mbanza nanone gushimira abavarimwe bamaze kugira icyo batanga babivugaho ari James Munyandinda ndetse na Jean Marie Minani ngo nagira ndagira ngo nzane icyo nakwita mu kinyarwanda agakirigishwa kanjye kugira ngo abanyarwanda bagire icyo bakuramo kandi abanyarwanda baravuga ngo abavuga bati murampunda sinoga ngo kandi ngo ugiye gukiza abavandimwe ngo ararama nge rero ahangaha mpaje nkuko mubizi nge ndi umuntu muribuka bose irengera bose kandi mukaba muzi position yacu kuri icyo kibazo kirekeranye cyane cyane na genocide yakorewe abahutu icyo twe tukivugaho twagitangaje kuva kare tuvuga yuko tutajijinganya na gato ku byaha byakorewe genocide yakorewe abahutu ko twe tubyita genocide kuko ibyo byaha hari ibimenyetso bigaragaza icyaha cya genocide twakoreye ubushakashatsi tubyigaho tubona ibyaha byabakorewe haba mu Rwanda kuva muri 1994 kugeza 1994 kugeza 1997
muri Congo ko ibyo byaha rwose byujuje ibimenyetso bijyana mu cyo twibita genocide definition ya genocide yatowe muri yo convention sur le genocide yatowe nkuko binane yabivuze muri 1948 Geneve ndagira ngo rero yenda tugire ikiganiro kiri en paix scientifique ikiganiro intellectuel scientifique kigiye no mu mategeko none turebe iyo definition kitubwira turebe ni nazaherema zigaragaza icyaha nidusanga hari icyo araho bihuriye ubwo turaza ngewe babwira uburyo twebwe twemeza yuko icyo cyaha ari genocide ubwo biraza kutuzana rero kuri za mpaka abavandimwe ababyeyi babiri bagize ari nacyo cyatumye iyi sije y'uyu munsi itugeza hanga tuga tuti ese uriya kanaka wavuze biriya yaba afite ukuri uriya se wundi wamuvuguruje yaba afite ukuri ubwo rero kugira ngo mbyihutemo nagira ngo mbanze mbabwire ibintu juridiquement mu mategeko bigaragaza icyaha ibintu bitatu bigaragaza icyaha nibyo bita hari elema ya mbere bita elema legal donc elema legal rero ni ukuvuga ngo icyaha iyo gikozwe bareba mu mategeko bakareba niba koko hari itegeko biteganyijwe icyo bita texte de loi iteganyijwe kugira ngo ibe yahana icyo cyaha iyo infraction yabaye ibyo rero twe twarabirebye dusanga ibyaha byakorewe abahutu hari amategeko abihana ayo mategeko hari mu mategeko y'u Rwanda ariko tukagenda cyane cyane kuri iyi convention y'umuryango mpuzamahanga ariyo itanga definition ya genocide hakaza indi elema ya kabiri ariyo twita elema materiel iyo elema materiel ikintu igaragaza nta kindi ni byaha refe zakozwe efe zakozwe no kuvuga ngo ese abahutu barishwe ese bishwe nabande abahutu barishwe bicwa na ingabo zari za APR uzabaye ingabo z'igihugu ariko harimo bamwe nyine batakizirimo nka munyandinda ariko ibyo byarabaye ibyo nibyo twita refe none twajya muri Congo ukavuga uti se impunzi z'abanyarwanda zari muri Congo zari bande abantu bahunze bajya muri Congo mu makambi inkambi z'imugunga inkambi za Kibumba inkambi za Kahindo inkambi za Katare za Kashusha muri Bukavu n'ahandi abo bantu bahunze bari abahutu ese abantu babakurikiye bakajya kwicayo ntabwo bari bazi ko ari abahutu ibyo nibyo twita refe akaba bikaba bigaruka muri elema twita elema materiel none akaza indi elema bita elema morale iyo elema morale ni ukuvuga ngo ese uwabishe yarafite ubwo bushake bwo kwica yarabigambiriye ubwo bushake rero twe dusanga buhari ubwo bushake nabwo bukaza bukaza bukagaruka muri ya definition ya genocide yo muri 1948 ubwo rero izo elema zose ngiye maze kubereka yuko izo elema zose zigaragaza yuko abahutu bicwa bishwe hari itegeko ribihana hari ubushake bwabaye kugira ngo babice naho babasanze naho babishiye et cetera et cetera none rero twajya kuri definition ndagira ngo nibutse batwumva yuko definition bavuga muri 1948 idefinisha genocide icyo ari cyo reka nyibibutse kugira ngo muze tubiganireho definition ya genocide ngo ni icyaha kigamije kurimbura burundu abantu bose cyangwa se igice cy'abantu bahuriye ku bwoko bahuriye ku bwenegihugu bahuriye ku idini icyo cyaha kikaba gikorwa mu buryo butandukanye ari bwo ngiye kubabwira nuko abo bantu bicwa nuko abo bantu bakorerwa ibikorwa ku buryo bibangiriza bikabangiriza imibiri yabo bikabangiriza ubwonko bwabo mbese bagata umutwe imibiri yabo no kuva bakaba bapfa ni ukubashyiraho ingaruka mbi zituma bashobora no kujyana mu buryo badashobora no kubyara icyo ni icya gatatu kubashyira mu buzima bubi bugamije gutuma barimbuka no kujyana abantu bakajyaho mu buzima bubi butuma bashobora no kurimbuka ndetse no kuba batandukanya abana n'ababyeyi babo
abana bakagenda bakagira kuturorongotana baka ntibabone iyo baba mbese ibyo byose ibyo ibyo bice nibyo bigaragaza yuko genocide ibaho none twebwe muri ubuka bose rero twabwo tutise ese ubwicanyi bwakorewe abahutu mu byukuri bujuje ibi byose kugira ngo bube bwicanyi koko bwakwitwa genocide twebwe rero twabwo tuti ubwicanyi bwakorewe abahutu bujuje ibi ngibi byose tumaze kuvuga koko bishwe bazira yuko ari abahutu icyo tugisanga muri definition tugisanga muri azahirema eshatu nababwiye ikindi yenda nihuse reka ngere kuri icyo bita rapport mapping iyo rapport mapping ivuga ubwicanyi bwabereye muri Congo mu nkambi z'abanyarwanda zabereye muri Congo ariko ikavuga no kuba abakongomani bitwaga bazerwa muri icyo gihe abo ngabo bakaba bari abantu nabo bari mu bwoko bw'abahutu abo bakongomani none kugira ngo nifashishe rapport mapping ndagira ngo mbabwire yuko muri iyo rapport mapping yasohotse mu kwa munani 2010 kandi yarashyiriweho n'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu iyo raporo yari igizwe n'ikipe yowe na madamu witwaga Pile akaba yarabaye perezida w'urukiko washyireho u Rwanda ako kanama karimo na Louise Arbour nawe wabaye procureur murumva ko abo bantu ni abantu bakomeye bakoze mu rukiko washyireho u Rwanda rwa Ruja ngo bise TPE kuri page y'iyo raporo ya 589 kuri paragraphe yayo ya 514 reka mbabwire ibyanditseho aravuga ngo la population Hutu du Zaïre RDC y compris les réfugiés venus du Rwanda Hutu constituait un groupe ethnique au sens de la convention pour la prévention et la répression du crime de génocide. Par ailleurs, comme il a été démontré précédemment, l'intention de détruire un groupe en partie est suffisante pour être qualifié de crime de génocide. Ibyo ni biri muri raporo. Ibyo rero muri iyo raporo nabwo twibuke tubigenderaho twavuga tuti iyi raporo yonyine ubwayo igaragaza byindi bavuga bati ibyo byaha bigaragaza yuko muri ya definition ko hari abantu en partie bishwe bazira icyo bari cyo icyo maze kukerekana ikindi rero yewe nte yenda nagira ngo kinzi iminani uko byumva iyi definition ya genocide ntabwo nta hantu na hamwe igaragaza yuko kugira ngo icyaha kibi icyaha cya genocide ko habaho planification aho uyisome neza minani wigeze kwivuga uvuga uti hari ikintu kitabaye kitigeze kiba existe ni planification nagira nkubwire ko n'usoma neza urasanga muri iriya definition nta planification bavugamo bavuga intention ubushake ubushake bwo kurimbura abantu bose cyangwa igice cyabo bavuga bari muri bya bice byose navuze nkuvuga ngo planification ntigeze ibaho ndetse n'urukiko rwa rushya rwakiriho u Rwanda ntirwigeze rubo bashatse kubijyana muri ibyo bintu bya planification bavuga bati mu Rwanda habaye genocide habanje kuba kuyitegura kuyikorera planification ariko mu by'ukuri iyi definition ntayo bivuga ariko nanone n'abantu bavuga ko bayiplanifiye babo babagosora bazigira nyirazo n'abandi ntabwo urukiko rwigeze rugaragaza ko iyo planification yabayeho ibyo ndaje ntabwo twabitindaho none ibi ngibi bikanjyana ku mpaka z'abavandimwe bagize yaba Charlotte Mukankusi yaba ndetse na Chantal Mutega bavuga bati se Charlotte akavuga ati ngewe wabintuma ariko nkavuga nti hari mwavuze ngo tukuremo amarangamutima ya politiki ariko mujye mwibuka ko hari aho bavuga bati tu ne t'occupes pas de la politique mu bare gukoresha urudaye ndaza kwisorora tuwita kuri politiki ariko politiki yikwitaho mais la politique s'occupe de toi wo irakwitaho noneho nkavuga nti ubwo twebwe tuvuga tutiyenda tuhagarariye amashyirahamwe duhagarariye amashyaka ya politiki nukuvuga ngo niba tuhagarariye abandi nuko dufite n'ubundi bumenyi burushijeho abantu twita abaturage badafite akaba ariyo mpamvu mvuga nti iyo tuvuze ibintu tujye tubivuga
dutekereje ibyo tuvuga turebe niba tudashobora gukomeretsa abandi ntabwo mvuga ngo hari uwo nshinja muri abo ngabo ariko ngiye icyo nemera nuko niba tuvuga tuti agatsiko ka FPL karaturambije agatsiko ka FPL katumereye nabi ako niko konyine dushobora kurwanya ngo tugakuraho ariko tukirangiza yuko ako gatsiko ariko gakomeje kwica abanyarwanda noneho ubu ngubu batari n'abahutu gusa ndetse n'abatutsi kamaze kubamara ituvuge rero ko ububabare twebwe nk'uko muri buka bose tubivuga turavuga tuti nutagira compassion nutumva akababaro kundi ngo wumve ko nundi yababaye ngo wumve nanone yuko nuri yawundi yababaye ntabwo ibyo bintu bizatugeza kumwe n'ubwiyunge ndagira ngo nibutse ko urukiko rwa rushya rushyirwaho rwari rufite inshingano manda yarwo yari kugira ngo icire imanza abantu bose bari bahuriye Rebeligera abari bahuriye muri kiriya kibazo cy'intambara ni ukuvuga ngo leta yavuyeho yari leta yo kwa Habyarimana ndetse n'abayirwanyaga akaba baribo FPL yafashe ubutegetsi ubu ngubu ariko ikigaragara ni uko urwo rukiko rwarinze rufunga imiryango ruciriye urubanza rumwe urubanza gusa abo mu gice kimwe bityo rero ibyo bikazana ikintu cya frustration abantu bakababara bakavuga bati uriya rukiko ntacyo rwatumariye kuko muri izo nshingano hari rufite no kugira ngo rwunge abanyarwanda kunga abanyarwanda rero ntibyashobotse nitwebwe ubwacu tuzabyishakira noneho nagaruka kuri cya kibazo rero nkavuga nti genocide ubwayo ntabwo bisabira yuko habaho urukiko kugira ngo abantu bemere ko ibyaha bakorewe ari genocide kuko ntabwo ariyo ya mbere yabaho ku isi yakwitwa genocide yemejwe n'inkiko ariko nta nubwo ariyo ya mbere yaba ivuzwe n'abayikorewe kugeza n'igihe yemerwa hano nagira ngo nibutse ndabadukurikiye abo bita les indiens d'Amérique bakorewe genocide n'abari baje gushaka ubutaka muri Amerika ko abo ngabo bari bahasanzwe ibyo babita ngo le génocide amérindien ni yapfuyemo abantu benshi cyane noneho twavuga genocide y'abayahudi yo yaremejwe ariko se itaremezwa ntabwo bavugaga ko bakorewe genocide kugeza igihe yemererwe mbere y'uko bayemeza none se icyo bita les aborigènes bo muri Australia ntibavuga ko bakorewe genocide none se hari urukiko rwabyemeje tugere kuyo iwacu mu Rwanda mbere y'uko yemerwa se ntabwo abantu bose bavuze ko habaye genocide yakorewe abahutu nagira ngo mbabwire yuko yenda muri buka bose ngira bose perezida wacu ni Jean Marie Ndagijimana nkeka ko we akiri pari ndetse no mu gitabo cyanditse ngo Kagame yasacrifie les Tutsi yabyanditsemo ubwo yenda ni reference abantu babihakana bavuga ko atigeze abivuga bajyamo bakareba bagasanga aho yabyanditse n'igihe yabivugaga atabaza ko mu Rwanda harimo hicwa abatutsi kandi bakicwa ari uko ari abatutsi nyine ko bari gukorerwa genocide nagira ngo rero ibyo bibe un rectificatif igaragara none se aba les arméniens bishwe na empire ottoman et les jeunes turcs babica muri 1915-1916 abo ba arméniens babanje gutegereza ko babyemeje ejo bundi babyemeje ntibavuze ko bakorewe genocide le genocide chinois yo ku gihe cya parti communiste ubwo se bategereje kuvuga ko bakorewe genocide ari genocide y'abarusiya mu gihe cya Joseph Stalin nawe afata abantu batemeraga politike ye yisha abo bantu abashyira muri za camps de concentration arabicara bamara kugeza igihe bavuze ko abo bantu bakorewe genocide hari genocide cambodgien hari genocide ukrainien hari genocide y'abatibete hari genocide yo muri Darfur n'izindi ni nyinshi aho hose abagiye bakorerwa ubwo bwicanyi bagenda bavuga ko ubwo bwicanyi bwakorewe bwitwa genocide nubwo hatarajyaho urukiko rujyaho pour que la qualification muri terme juridique ni kugira ngo rukarifiye ko ibyo byane nabyo raporo mpinga ivuga iti haramutse hagiyeho urukiko rubyemeza ibyaha byakorewe abo bantu imparti y'ubwoko bw'abahutu b'abanyarwanda bari mu makambi n'abahutu b'abakongomani ibyo byaha byakwitwa genocide ariko nanone ntabwo
bivuga ko ibyo byaha ubu ngubu ababikorewe batabyita genocide none kuba rero wagenda ukirengiza intellectuellement yenda bivuga intellectuellement keka ko Charlotte azubwenge intellectuel ntabwo nzi branche y'amategeko yize cyangwa ibyo yize ariko nkeka ko ibi ngibi mbasobanuri atabyirengagiza ngo vuye nti ibi byaha byabakorewe koko mu byukuri byitwa genocide ariko none kuvuga ngo dutegereze qualification ntabwo wavuga uti ababivuga ngo yenda ababapfobya genocide ikorerwa abatutsi oya nagira ngo nibutse abatwumva ko twebwe muri ubuka bose rengera bose twemera yuko genocide yakorewe abatutsi yabayeho kuko minani yabivuze natwe twemera ko mu Rwanda habaye genocide ebyiri habaye genocide yakorewe abatutsi bishwe bakurikijwe bahigwa kubera ko ari abatutsi iyo yabayeho kandi nabwo byemejwe nyuma yuko byemezwe noneho ikindi nkavuga ni ahugeze harashimishije cyane ni naho ikigano cyacu cyari kigeze rwose kuko ko genocide yakorewe abahutu yabaye twagerageje uwari we wese wafashe ijambo yagerageje kwerekana ko yabaye bitagombera ko hazabaho inkiko bitagombera kuko twavuga tuti ikintu kigomba kuba umwana abanza kuvuka akazitwa izina iyo yavutse rero ararira aragaburirwa abariho kandi yitwa umwana noneho akazitwa izina nyuma genocide yakorewe abahutu rero nayo yaravutse nshatse kuvuga nko mu kugereranya n'umwana iriho yarabaye ibimenyetso birahari benshi barimo n'impuguke barabyerekanye ahubwo aho twari tugeze ni ukuvuga ngo kuyikoresha nk'igikorwa cya politiki aho ngaho ni naho hababaje ni naho ngira ngo turebe uburyo twaza kuvanamo inama n'inzira byazanyuramo kugira ngo umuryango nyarwanda uzajye mu nzira igororotse aho agahinda ka buri wese kazamenyekana kandi kakubahwa icyo kintu cyo gukoresha genocide nk'igikorwa cya politiki ntabwo byanze bikunze iyo ubijyanye kubikoresha nka politiki urabigoreka urabihakana ubijyana mu nzira mbese wowe wishakiye kugira ngo ugere ku nyungu zawe ibyo aho twari turi twabyeretse ko bikorwa mu Rwanda kuri genocide yakorewe abatutsi noneho byari bikwiye na hano hanze wenda tutari twageraho duharanira ubutegetsi cyangwa iyo bibereye hano hanze ntibiba rukubura ahubwo ubumuntu no kwishyira mu kababaro kundi aho ngaho niho hari itandukanizo niho tugira ngo nkayibuka bose rengera bose mwadufasha kumva kugira ngo sosiyete nyarwanda izagororoke ye urakoze kunsubiza ijambo en fait ibintu byo kuvuga ngo igikorwa cya politiki kuko mu by'ukuri ikigaragara nuko leta y'u Rwanda yo iyo genocide irayirisha irayikoresha ikayigira itufu rya politiki kuko iyo urebye muri politiki muri iki gihe politiki ya leta y'u Rwanda ivuga ko mu Rwanda amoko atakiriho ayo moko atakiriho rero ni ukuvuga ngo abahutu ntibakiriho abatutsi ntibakiriho abatwa ntibakiriho ngo byose twabaye ndi umunyarwanda twagiye mu kintu cyo kwitwa ubunyarwanda kubera ko ngo amarangamuntu atakiriho ariko noneho muri kwa kuyikoresha politiquement hajya kuba muri uyu kukwezi turimo kwa mata bakavuga ngo genocide yabaye ngo ni genocide yakorewe abatutsi ukibaza uti se ko amoko atakiriho abahutu batakiriho abatutsi batakiriho uyu ubu ngubu kuki none iyo bigeze muri kukwezi cyane cyane ko ariho imitwe icyuha ndetse leta y'u Rwanda ikakoresha cyane cyane iryo turufu ryo kuvuga ngo hakorewe genocide abatutsi ugasanga rero ibyo ngibyo twebwe twaho tuti ibyo bintu turabyamagana muri kwa kubaka umuryango nyarwanda twifuza ko uziyunga muri rwa Rwanda rw'ejo twifuza urwo Rwanda rw'ejo twifuza rero ni rwa rundi tuvuga tuti niba harabaye genocide yakorewe abatutsi nuko abo batutsi bariho noneho niba harabaye n'ubundi bwicanyi
reka nongere bisubiremo ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa Werurwe nibuka ikiganiro Perezida Kagame yagiranye n'umushoramari witwa Reb Dev uri umwongereza ufite kirashye y'amakuru kitwa Independence aho yamubwiraga ko ngo abahutu bakorewe ngo benshi ngo bakorewe ubwicanyi ngo ariko ngo bakorerwe ubwicanyi ngo batabishe ngo yuko ari abahutu ariko urumva ko Perezida Kagame ntabwo yigeze avuga yavuze ko ngo abahutu bishwe noneho ngo ukibaza uti se bishwe nandi ese abo bishwe bashinguwe ese ababo bazahabwa igihe cyo kubibuka noneho wasubira inyuma ugasanga nyine ni rya turufu rya politiki vuga uti yemera ko abahutu bishwe ariko ntavuga ababishe nta navuga aho bahambwe aho bashyinguwe nta nubwo avuga yuko abahutu noneho ubwo yemeye ko bishwe ko bagiye guhabwa uburenganzira bwo kwibuka ababo reka da abibukwa ni bamwe akaritu twebwe muri uko bose twavuze ati umuntu utandukanya abapfuye biragoye kugira ngo azahuze abakiriho abazima noneho twebwe twavuga tuti muri twebwe muri gahunda yacu uko bose twavuga tuti icyo twemera nuko twemera ko umuryango nyarwanda wahuye n'ingorane zikomeye igahura n'igihe cy'icuraburindi noneho ibyo bigasaba yuko twe nk'abanyarwanda harimo abemera ko abanyarwanda bishwe babo mu batutsi baba abahutu ibyo byose akaba ari amahano yagwiriye igihugu cyacu cy'u Rwanda noneho twavuga tuti twe tuzicare dusase inzobe tubwizanye ukuri hanyuma turebe ko twakubaka umuryango nyarwanda muri ya gacaca nyarwanda twebwe twemera atari ya yindi gacaca irya yakoreshejwe na leta n'ubundi muri cya gikorwa cya politike aho gacaca yagombaga kuba igikoresho cyiza cyo kunga abanyarwanda ariko akaba atari ko byagenze none nkavuga nti twebwe icyo twifuza nuko n'ingero zagiye zibaho hirya no hino ku isi muri Afurika y'Epfo abazungu bishe cyane abirabura ariko hajyaho icyo bita komisiyo verite et reconciliation ariko iyo komisiyo verite et reconciliation yagiyeho muri Afurika du Sud ntabwo yigeze ijyaho ivuga iti iraca hejuru ku byabaye umuzungu wakoze icyaha yaciye imbere y'urukiko yemera ibyaha amaze kubyemera abisabira imbabazi noneho nkavuga nti mu Rwanda rero icyo kintu icyo twabuze mwabonye ejo bundi ko hasohotse ngo raporo ya komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge ivuga ko abanyarwanda ngo biyunze ngo ku kigero cya 94 n'ibice 7% bakavuga ibyo bita kriteri nyinshi bagiye bagenderaho zose ziri hejuru ya 90 ugasanga rero ibyo bintu ntaho bizageza umuryango nyarwanda kuko ibintu byose byagiyeho yaba ayo makomisiyo yagiye ashyirwaho yaba ibuka yaba CNRG ibyo byose usanga bikora mu kwa kwa leta n'izo komisiyo zose bigatuma rero leta igiraho icyo we nakwita la memise bigatuma ibyo bintu bitigenga ngo bigaragaze koko akababuro ka buri wese no twebwe muri uko bose twavuga tuti rero ni ngombwa ko abantu bumva ko abantu bose bangana haba imbere y'Imana haba n'imbere y'amategeko maze ibyo bintu tukabigaragaza tukemera ko twese twahemukiranye tukanyura imbere y'ubutabera tukemera ibyaha twakoze twebwe abahutu turi babi ibyaha twakoze twica abavandimwe bacu b'abatutsi tubica nabi ibyo turabyemeye tubisaba imbabazi atari byahindi byanda umunyarwanda bisiga icyasha abana bakomoka kuba nabo abahutu noneho n'abatutsi bakavuga ati natwe twakoze intambara kuva muri 1990 turabica impunzi za Nyacyonga ntabwo zigejeje Nyacyonga nuko zari zifite icyo zihunga kandi zatanze ubuhamya bwinshi cyane buvuga buti baratwishe abagore babatobora amada bagira bate ibyo byose rero ni ibintu nawe akajya hariya bakanyura imbere y'urukiko twishyiriho ari rwo ya gacaca nyarwanda tugasaba imbabazi tukavuga tuti amahano yatubayeho reka tuyareke hanyuma twubake u Rwanda rwiza aho twese twumva ko tureshya haba imbere y'amategeko yacu ubwacu maze bitugeze kuri bwa bwiyunge nyakuri atari bwa bwiyunge bw'ijanisha ishaka kwerekana gusa ya mibare y'itekinika tusanzwe tumenyereye kuri leta y'u Rwanda noneho rero nagaruka yenda ndangiza kugira ngo nsagire n'abandi jambo nagaruka ku byerekeranye n'izi mpaka ziba hirya no hino nagira ngo nsabe abavandimwe bacu aho bari hose mwambaje ikibazo cya RBB nge ntabwo mpagarariye RBB ndi umunyamuryango wayo ariko icyo nemera nuko
Charlotte afite uburenganzira bwo kuvuga uko byumva ariko namutega akafite uburenganzira bwo kuvuga uko byumva ariko nkavuga nti intellectuellement nk'abantu babagarariye abandi kuko iyo uhagarariye abandi abandi babakureba tujye tuba honnête intellectuellement tuvuge ibintu uko biri dukurikije ubwenge dufite maze aho kugira ngo tubye abo tuyobora tubajyane mu nzira nziza cyane cyane iyi nzira maze kuvuga iyo izatugeza kubwiye nyakuri n'umugezi uzadufasha igihugu ina tuba tutagatsiko karaturambirije katumere nabi natwe tutazagera hariya ejo tukongera tugashwanyagorana tugasubira mu bibi twari turimo cyangwa birenze nibyo abo twuturwanya ubu ngubu tuba tuti bari abantu batumereye nabi ntabwo bakeba n'ubwoko ibyo byose rero tukaba tuti nitutabyitoza turi hano ngo tuvishe ukuri uburyo kugira ngo ukire indwara nuko uyivuga buryo muganga akamenya icyo urwaye akayikuvura nitutavugisha ukuri rero mu bintu byacu tuvuga ntabwo rwose ibibazo dufite tuzabikira ubwo rero nabandekeyeho nkasagira n'abandi ijambo ubwo ndidukomeza yenda nakomeza nange ibitekerezo murakoze reka mbareke musome ku mazi twumve akarimbo ka byumva uhore noneho tugaruke mu kiganiro kuko ndagira ngo dukomereze aho bwana Emerinshi Imana yarageze twinjira mu kibazo rwose cy'abanyapolitiki kuko impaka iyo zigiwe n'abanyarwanda basanzwe zitandukana n'impaka zigiwe n'abanyapolitiki abanyarwanda baganira ku kababaro kabo ku buryo bakumva ariko bigiyemo abanyapolitiki ku kibazo kimwe bo bajya impaka ku bundi buryo ibyo bintu rero sosiyete yacu nyarwanda niho ifitiye ikibazo nibyo tugarukaho tukaza guhaho umuvandimwe wacu James Munyandinda ijambo dukomereza aho wari ugeze reka dusome ku mazi twumva ako karirimbo ka Jean Baptiste Byumvuhore aho avuga ati nanjye ga ndibuka kukawo jenga he kumutwaro wawo
bose rero Yo rap, yo rap, yo rap.